sheri amakuru meze neza narigeze hano iwanyu ku irembo nje kugusura kugutungura nibyo nyine reka uko ukunda uramutungura ntubizi se ko ari wowe muganga ari wowe miti yanyandikiye erega hari urubavu ntagira hari urubavu mba mbura kandi mba mbizi neza ko ari wowe ugomba kuruha urakoze reka ntabwo namukunze njyewe babikesha abantu twe gusa si umugabo naho babuze umuntu utagira amafaranga ntapfe apfa kuvuga umubiri gusa hano byasigaye ikomanga hano nsigaye narabaye umusanga dore ko iwanyu hano nsigaye baramfashe n'umukwe wawe asibye kwama reka nzagukwa arabura ariko kuvuga bitanyishije kandi mubwira ko bavumbura ariho zengera ibyo mba bicaye nta kibazo neza ubundi tuba narisishira ahantu wajya genda se wirirwa ahangaha reka no muri iyi minsi mba ngomba no kujya guhiga akazi dore karabuze gusa usanga nanjye bakorera akazi ariko njye kubera ko urubavu rwuranye noneho wowe ugiye uri kumva urumva ko uciye uri kumva ko ati urubavu twanjye uciye niyo mpamvu nari mbizi ko kubera ahantu nagendaga mpengama gutya aravuga ati ariyo kuko nza nsatira n'umva kumva cyangwa ufite nimero y'akazi ubwo uba wamubarisha amakuru none si ubwo nk'iyo uje utabanje no kumuhamagara cyangwa ufite ahandi hantu wari uvuye ukaba nyine uri kunungura nyine unyijijishaho wenda ukabanza byihorere no se bitwaye ntabwo waba wabikizeho ikibazo oya nta kibazo ko mbona wagira ngo umujyane ko wambwiye ko uzanyemera ko nkunda mu bukene no mu bukire igihe icya mbere ni urukundo n'ibyo by'amafaranga wumvaza wenda ukazashyira aboneke ariko nabo undi umuntu nkora mu mutwe ese kuri uwanjye ntabwo undi umuntu nkora rwose mbabari nese kuri tuba bose barankora ase wambwisha ukuri nimba warabonye abandi abandi nabonye ese ko mbere najyaga mukoraho gutya ukemera none ubu nsigaye mukoraho ugahita ushwisha ngomba nisize mekapu nyine dore n'iyi misatsi itambuka nasunika cyangwa gusigana hejuru nyine cyane kubera ariko utakoze mu mutwe na ese wakwicaye none waba amafaranga se ufite amafaranga ariko ngiye no kubona amafaranga hari ibyo utatekereza cyane aho bita ku Gisenyi ku mucanga ku mazi n'izo nzajyana na Dubai ariko ntiwishimiye ko turi kumwe urumva icyo ari amafaranga urabona muri gusa nawe ubwo urana nagusebya ni nk'ubu twicaranye ku buryo gusa
ikibazo reka tugenda nagukoraho ukanshwisha nyine Jesus is Lord. Kado bimeze bite? Nanaga umukwe. mwihorere kuko yabaye wasanga afite ikibazo kitari wagica ikibazo kaduhaguruka nyine umushyitsi yicare uhagurutse umushyitsi Kado ndaho bamabuja wawe hajyana. akujya kuba Gicuze. icara batakarisha Tambien basore. sekado wagiye mu nzu ukareka guhagarara hejuru y'abashyitsi Oh shit! Umeze neza nakubwira ko ngiye kugusohokana Dubai. ubungubu Dubai gusa. ni wowe wanjye we nari narakubuze shaka Aba Dubai ajya abantu bifite ibinyogosho nk'iby'ingege. ese wowe iki kureba muri ibyo ni iki wagiye mu nzu ukareka kubangamira abashyitsi We nta mukozi ujye ndebera n'aba bantu wowe ejo baba bundi nuko yarameze. nuko nyine bambereye baba inkweto yarahengamye ngo Dubai ajye muvugisha ukuri. bahise ugura namuhuriye herewe kandi ndakwirukana Ese shiri ntabwo namujyanye mu gikari kwese. kado wareka cyangwa bashaka gutaha genda uzinge ibikapu byawe utaha Ibyo bigenda. ese sheri rata turagenda ryari Bira mu rugo sinzira mu Rwanda. Gusa hari uzaho. genda nibeshye nibeshye ibiki Ariko imizi n'umukozi aragufeka. Wamwirukanye. mwirukane kuko tugomba kumenya Nta kibazo abaturukwe. Nyine ibyo nakubwira itike nayikatishije. turagenda asanga hehe Ahubwo mbwira wowe uriteguye itike. umva nta n'indi gahunda yose nta mfite ari ukujya Dubai nayihagarika Ndumva singaho mutakana. Nyine ubu twagenda nta kibazo. tugenda ukajya kwitegura nyine tujye tugenda shiri kwitegura twagenda Shawana bimenye. Ibintu byose Dubai nabigutegura. yego nta mba mwizeye ga ni we wanjye Tugenda ahubwo. kwigendesha Ubona kugera ranjye. yego ubundi ni we ndaburaga mu buzima bwawe umenya ibyo nkeneye ndagukunda n'umutima wanjye wose umva ubundi ni we nari narabuze mu buzima bwawe ni we wanjye Warambonye. umva tugende Mani ibi bintu reka tubikore na risike n'imwiri. oya mana ariko ngewe bino bintu kubikora mfite ubwoba Ufite ubwoba bw'iki ariko Zambia n'iki wakoraga? Si ibyo wakoraga? erega muri Zambia abaturage babo baba bahumije ndetse n'abakoze mu maso haba urinjije ariko mu Rwanda abacanya ku maso Bacana mu maso mu biki ariko kukimara kumushyiraho imbunda ahita aguha ibintu byose ushaka. wowe se ufite imbunda Si uyoboye tekinike. Umushyiraho udutoki kubera ubwo wagira ngo ni imbunda. Agahita aguha ibintu byose ushaka. twumva ari ibyo Ahubwo se twahereye kuri uri. hakoze ko ari ibyo Nzamura amakosa arutuma. Kugenda kwereka ko imbunda afite atari parasitike. harimo ibintu by'imbunda ndabaha ibintu byose mufite ariko mundeke ngende Genda kandi urebeshe uruhaza rw'umutwe inyuma.
twabonye n'abashaka mwebwe nashakaga kose ahubwo mbona wari umwari waya ntwari twariye meze bite meze sawa meze yukubi meze bite tongera kunzana ahubwo ngiye nkacyajya mbwira ngo mutuma ku ariko narahindutse abona ko maze gukura reba n'umutwe usigaye warabyimbye byararekeye diro iyi diro uri kubyumva iyi diro ese iri muri fone ko ndebe uri kwitwereka umva ni rimwe ndavuze ngo rimwe none ushaka ko twari tujya kwica none mwe murazura nakica cyabyo ntabwo byasohoka pe ariko yavuga ngo biryoga simpamwe uyu muti muzawubamo kwambura gusa ariko kwica ufashe icyuma wishe umuntu ndaba amafaranga afatika wajya ngomanya se ukajya kubikora akamiliyoni ngaho ni mu bitekerezo oya ntabyo kubitekereza ahubwo twabinogeje aho ushaka kutwica igihugu cyose ntashaka tubwiye no kujya muri Malawi turabikora ni umugabo akadukubita ubundi ko ndebe umuntu utajya ukamwica ntabwo nshaka gukora amaraso murabika amafaranga ntabwo nakora ku maraso muramubona turamubona kandi amakuru yavuye gushira kumva ikintu mwapfuye ntabwo tureba tubwira amakuru afatika uyu mugabo inyana none vuba ngiye kuneka neza zitari cyazaziraho ariko uno munsi ndumva saa cyenda kandi nibwo ari nanjye ndashaka ngo icyuma hafi uri kumva nkashaka inkota amabuye nashaka umusumari wa 15 ngajya mutera mu bwonko mukuranye njyewe iyo diro nimutayinkorera ubwo nimwe nzayo urabikora ntimubikora urabikora wowe umuntu agenda amafaranga uyapanze oya tuza wowe ubundi iyo ukimara kutubwira ati twebwe tuba twabinogeye nubwo wasanga ari mukanya saa 9 mukanya ndana ari habura n'iminota mikeya yamuvuga nk'ibiryo by'inkoko yamuvuga nk'ibiryo by'imbeba wowe nugira ikibazo wowe ukimara kutubwira akazi wowe ntusanga kwigendera icya mbere uko twabonye umuntu amafaranga ntabwo usanga amafaranga turagakora neza ukore nk'abikora kandi iyi biro nirangiye hari indi yavumba niwe muntu tuzahora wigira ikibazo dutangiye kwishima burije ariko shiri tuzahura vuba nyine nawe ujye mu rugo ndakeka ko nzagutanga ariko kugusura bayi shiri kandi wakoze cyane ntugire ikibazo n'ejo uri nkaza amafaranga ni nayo Run.